I don't want peace. I want problems always. Don't run! Murife, don't run! Don't run! Mbanje mubwire kumanini utantubije yanjye aka kanya 200 nani ubije bwanyu icyo ndenye kukuriza yanjye itonde soko kabice mu narapfuye ajye muri icyo bavuze cyamafaranga mbuve ko ngorana ngaye ineso y'isoko rovete nabuzirye izo soro rovete nikwaje nyabuna nyabuna izo ganje ngamujye kuzirira nizo mukaraza ngo mugire vu murabizi kandi ko nkubita nk'inkuba Ndabushakira ndi. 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 Ndab
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Mva bro, kwa banya mutangiye kugigira uranze ngiye nahise mbikwama kwa mugira mute shakisha ikintu zagurisha ubwonko gura matwi mukecu rwose ntago nkumva ariko mukecu ninde waruzingo Yesu byo banangara na nyoko wabyumvisha buryo cyagisaza gisuzu ko kiri kuvuga se ko kiri kumbwi nabwo ngo kigira umusaza w'intarumikwa nkanje ngo nduruzingo umfuru ruzingo rw'umwonjo mubi mukecu ganira nabi pe ako kantu ko kunyita mukecu bumbesha ako kantu bume mukiye niko kuncumita icumu mu rubavu frema yampaye nkari kwa butoko turi mu masonga ya magirigiri ubwo tukwite nde banyita mama wa pape maso y'inyana pamera baji ibyo ni bikunanye ruzasubira kwiga ayo mazina yawe se ari mu iranga mu merere cyangwa yatoraguye ku muhanda ngonye mvira barahe izina ni rikwijije umuntu aha ntabwo ugomba kumenya uko nitwa ntabwo uri data aha nta mwanya wo guharira nawe wakirara ahubwo se mbwira umugeni muragaruka mu mujyane cyangwa ntaza ko tumutwara mu mahoro ubu mugiye gukomaho uhereza kakonya cyangwa ngaho wanasakurishije Weza kwa nyaki ahangaye imwe nini nuvuga dutoyi agako nyaki subwo nangahe mwakabyaramo we nari bihereza indege byiri ke turakomaho sengs twigurira gato tukora ko kako nyaki gatoyi we wahereza indege byiri twiri komeraho sengs twigure gato mana amaye uransaba indege ntagira ni gare ariko petit frère wagiye ubiniga mana we nago ubusho bari ngo kunsaba indege kandi ntagira ni gare Kushavie na uruwa feka, indege ni jumbi wa chino. Ahugo si, bakuwa tindegi zingaisi. Niyo mfugo seyo kumuhanda? Hii ni jumbi fo. Yewe, ni muze, ni mugaruke na achizo ndege muna sanga nazo size kuidirisha. Muze rikuwa usena achivazo.
Aha, ako kana ko. Tujya guheta duteza mamana. Eh mubanguke rwose muze, muze. None se ubwo mana? No niki? Ko ni singo nawe kaburi singo. Hakuru twaragwana. Ngo ngo iki mukecu? Wese nushana, tuzirabure mana. Ariko wa gikecu ruwe giwara cyambaye nk'igisazi, je urabona ibyo bintu ngiye nabikora. Yewe. Onje rusumo pati fere. Uri gikecu rukimeze nk'igisazi. Kemeza nk'igihirimbi. Yewe yewe yewe. Umva petit frère nkubwi. Iryo jambo nzongera kumva rivuga. Singiye kubeshya. Seta ngukuramo muzitsa cyangwa ibwenge. Tuzahita tugushoreje. None umuntu muzima yambara ibyo bintu by'ibitakaragaski. Urashaka ibyo uzakuriramo. Ibyo bintu by'ibikabutura bijombye imyugariro. Ko mperuka kera bahindiraga inka. Umva ve. Ibyo sobanukirwa umwambaro wariwo. Inge bayita boyfriend re urumva rukuntu ivuga data handan wayikura uretse Dubai honyine barayikirwa byari byo mwana indege uziko mana irakabutura urapanura abonye wagisaza uziko mana ikururu nyamase warubizi neza yego rata baby umbe wagiye munabura mana ariko vie uziko kusi umutwe hasi ubwo nkunyenegera mana wuri kuvuga gusa byiramye nda mana kandi ramye ndirenze ira boyfriend wowe wana yikura se ahubwo ashobora kuba atorotse ndere ahubwo gira vava mana muhamagara zibanyitwari ukomeze muvuga iriya myambarire ni yabantu babasaza agenda wagwe wowe waranasaze mana Jesse shano kumuvugisha noneho uzirongore ndebe ariko reka ngihamagare vaye mujyane indege urazisanga naziteguye ziri kwidirishya izo ndege zawe ahubwo nera nawe namuhe n'urunyama ahubwo ayo mafaranga yohereze yo mufungo wohereze Ntago ndabana none natwe turaje mwana. Mana uzi ntisigera hano? Nasanze ibintu byose byabaye zagara. Ariko nyine ibyo koze ibyo mbaho nese mbikatira mita nigira kuvumba handi giko. Uzi nyama zari zihari. Umuceri se nakubise ubumunda do. Haruzuye wa kintu. Wowe ntagubizi none. Wakoreka twebwe. Byagenze bite se mwana? Twebwe twaraburije ariko mukanya bagiye kugaruka aho igiko cyadanye. Nase nanye magume. Gusa nyine nange ikintu gusa nyine nange ikintu nakuye. Ikintu hakuye. Hakuye. Araka igisi nabonye umva turi kujya na majanja gutya ukahora njyeho umva ni gutya shaho ratunga umugore usa n'inzara nawe ngo ngiki urashaka umugore nawe bwa usa n'inzara umva amarira yose yatakaje yose ngiye kuyamuvura ratayate mushaje kwaremba ngiye n'uzabwirirwa ngaho mushaje kwaremba nzanzu za muri bibi wewe muretse kuvuga ibyo bintu mana umuntu ari isonzi akaye kayirimba se mana wiriwe ngo twigize turya nawe uri murazere je na hazi ni bagiye kugira ukaririmba ahubwo gira vuba tukarya se gira vuba twumve reka twumve ndabiri bwongere bibe kwako uzakare mugiye kumukubita Hakumana urabizi reka baje gushyama icyango cyanjye kujyabaza dutinda ubundi uyu muntu anje nyuma gute ntware n'urupiri njye nshira ikote nira kote bya muze eh fata gushira kwa mwana muzafite ikote za cheje nira tema mwana cyane zani kote mwana katwe duhagaze natwe kandi imbere zani kote gira vuba tugigire muze aryamba guteba cyafa gushyama ni rya muze nacyo ribaye baramuto hako tugende umuntu ugukunda so gusa Ya kuri tega yaraturemeye reka tugende none ndabigira hane ko eh ha ko hageze na koma sava Comment ça va? How are you? Assalamu alaykum. Wow. Ariko noneho nari nabanze mbere muri abasazi babayayo. Noneho mugarutse muvuye nindera. Reka kwibaraguza mana. Tuje gutwara umugeni wacu. Fo. Uwo musore naza avuga ijambo n'umukobwa aza avuga ijambo. Mumvire hano mugeni. Sha rivuge twice umugeni. Je ijambo je. Turavuga twagize. Tubivuga turi duhari muzehe iwawe mutware mujyane
Turamujanaga, tumujane. Nothing to do with that. Ah, rero nk'abantu bakuru, mureke tuvuge ijambo dore n'amasaha yagiye, tumenye ngo birarangiye n'umukobwa turamujyana. Tumujane. Sibyo ra? Tumujane. Gere nk'uko mubibona rwose. Tumangwe n'azanye na Mary wanje, nazanye na petit frère akicyana dore ngiki ngomba kukijyana. Gere rero cyana cyarampufutse kuko nje nago naba ndi hano nacyo kitaraguye. Musi mufata se. Tugombe tumubishane. Oya bagomba kukituzuka. Fo. Rero icyo tugomba kumenya ni kimwe, tugomba kujyana icyana cyanjye muzehe nawe rwose agasigarana urugo rwe. Muzehe ntagume mu rugo nge nawe ndambiwe. Sheho niko nawe ntari nkeneye. Asudi ntago wari unkeneye. Kandi ndari nkeneye. Nase kutambwiye ko bibiri na. Hanyuma se uruviye nimwarukaraze sumbirizi yazo ngo twitane. Ibi bebe basigaye. Wayibyarabifite mane. Byarabifite. Mugende ntacyo mujyanye. Eh bambe mujyanye umukobwa mwiza. Akoze ubwo turamenye ko akoze uruviye. Muze uri baraguza. Guca n'ibyatsi. Ajya no guca ibyo bwatsi. Je suis un peu plus de temps. Ari utumaze imitsi nikuri do ko nuduki muraje murebe do nanubwo karagirayo karabite nokuri arabite ari utumaze imitsi nikorera ikibongo do munegeze mu aha maje barutuntu giye kwikora nage yo nama yawe nyirimo yivuye mu bikore wenyine wo birimo ntago twavanye gusenga ejo bundi none se ugendeye imvura tatsobana nuko ugendeye none se uri seriye biraba tegereza uraje urebe giye imyaka 5 yose ubungu amunwaye kuri ekaye kuba kanyiryo kuri uraje utungiye ahubwo murabizi n'ikindi tubakurikire ture ko ibyo bintu bigenda kuzanira amakuru maze njewe ngiye gukora tugende wa tugende tubakurikirane mugende muri mama biriteze gushira biracyaza biracyaza biriteze gushira uratituye we biracyaza I don't want peace. I want problems always. Don't run. Mugoro wacyo bayiki